Oka? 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 Agarra rojo. Agarra rojo. Move. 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 Hands up! Okay, let's go! Tomas! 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 Come on, bitunyiramo muri makeya ibigaragara ku mpande zombi utagize urwubogamiraho niba wabishobora biri kugorana kubera ko ndi hagati ya ministeri na musenyeri umwe ni musenyeri wanjye undi ni ministeri w'ubutegetsi kugira idini se burya kugira ngo ingira idini ndumwe narabatijwe ndakomezwa ikintu cyabaye hano ntago turi buvuge ko abanyamadini twavuga ngo bakoze ibidakorwa ku rwego ruri hejuru kurusha ibishobora kubaho binyuranyije n'amategeko cyangwa gusa hagaragayemo abakora ibidakwiye gukorwa icyo nicyo cya mbere ariko harimo n'abafite ibyo bakora kuko nituza kureba uruhare rw'amadini n'amatorero mu burezi mu buvuzi icya kabiri leta ikennye kubona aho nakwita ngo turuhurire umutima ntabwo tugira ibigo ntitugira ahantu hazwi kandi hizewe dushobora kwerekera ngo gihe wababaye ngeyo
ariko mu rusengero abantu bajyayo akizera ko hari Imana imwumva kumva hari musenyeri cyangwa pasiteri cyangwa umushumba uvugana n'Imana nayo yagiye kumufasha gusenga ruhuke navuga ngo rero amadini n'amatorero byabaye ubuhungiro bw'abagowe n'imitekerereze cyangwa no kugorwa n'ubuzima kubera ko leta itashyizeho uburyo buhoraho dushobora kuyihungiraho muri ubwo buryo ariko mu mikoranire byakabaye ari byiza leta igakora iby'imbaraga noneho amatorero agakora iby'amarangamutima cyangwa ibidafatika ariko by'amarangamutima ariko ikibazo cyaravutse nk'uko musenyeri amaze kubivuga amadini abisuko kandi ntabwo ari ubwa mbere ninza kuvuga nabi uko byavuzwe muri Bibiliya nfite musenyeri ndizera ko ari bubinoze hari aho ngo Yesu yageze asanga inzu y'Imana yabaye iguriro afata inkoni afata tubona abatubwira uko yabigenje n'ubu rero ntekereza ko leta yari yafashe uruhare rwo kwinjira mu maguriro yitwa inzu z'Imana kugira ngo icyari isoko iyi gisubize kuba urusengero ariko ningaruka kuri leta rero yageze mu iguriro leta abantu bayita umubyeyi ariko gese ko mbyemera nayita ikiraro twese twambuka duhuriyeho njye wananiranye n'uyu washobotse noneho leta tukayihuriraho nk'ikiraro twese dushobora kunyurana uva habi n'uva heza twese tukahanyuranira yageze muri rwa rusengero rero kubera umurindi w'ibyo yabonye bidakwiye mu kwandurura itwara ibidakwiye gutegurwa itwara n'ibiteguye byose irapakirira jyana igeze pfira atangira avuga itari kwiriryara icupa ririmo amazi ariko iriryara mu buso ariko byose yagize ite yabimanukanye Scovia reka twivuga mu buryo bw'amahanga reka ntangurugero mu rugero mu rugero iki kibazo cy'amadini ntabwo cyakabaye giteza crisis giteza impagarara muri rusange kuko iki gihugu gifite umuyobozi guhera ku mudugudu ibi bintu bijya gutangira umuntu akageraho biza kubonwa na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu utuye ukorera Kacyiru hari umurenge byabereragamo kandi hari umuntu uhagarariye leta aho hantu hari umuntu uhagarariye RGB wundi ushobora gutanga raporo akavuga ati ariko ibiberaho iwacu ntabwo ari iby'amadini hari n'abaturage babibona rero inzego za leta zararangaye ikintu gitangira avuga ngo Scovia arasenga mu rugo bivaho biba icyumba bivaho bibiguriro bivaho dutangira kuhakorera n'ibyaha birenze kuba amakosa inzego za leta zizira noneho icyarimo buriya umuntu uzakubeshya kubwira ko leta itagira imbaraga nubwo yaba ari inzu turimo bashyizeho idarapo ikitwa leta irakuzahaza uko yazimeze kose icyo rero nicyo cyabaye leta yahagurukiye icyarimwe ijya gukemura ikibazo icyo kibazo yagiye gukemura giteza ibyago byo kuba abantu barimo kuvuga ngo tuhowe Imana abandi barimo kuvuga bati turarenganye abandi barimo kuvuga habaye iki iyi iba yaratangiye mese Scovia kutabikora sibyo byari kuba ibyago kurusha ntabwo ikwiye njye ntekereza ko impamvu dutanga mituweruzi yariyo ni ukugira ngo ninumva mfite umuriro nivuzize hafi kuki se leta itashyizeho ibitaro CHK Kanombe na Faisal gusa ngo muri aho dutuye ntihabe amavuriro mato hariya bamakanini k'umuriro bakumva byanze noneho dogiteri akazaza gusuma ikintera umuriro aha rero leta yaje izira icyarimwe kandi izana imbaraga z'umurengera ndatanga urugero urusengero bagezeho kugenzura bagasanga rudafite umurindankuba n'ikigega ibyo bintu koko birashyira abaturage mu kaga kuko hatari ibifata amazi ariko hari mu kwa karindwi iyo bamubwira bati imvura y'ukwa cyenda izagufite iki ariko bayimubwiye muri 2018 umurindankuba n'iki harimo rega n'abavuka uwo muntu bayimubwiye muri 2018 n'uwavutse yasanze itegeko rihari ryaravuguruye na minisitiri uyuvuga turacyaca mu kibaya cy'ibyondo kandi nawe 2020 yari afite ku Rwanda tuzaba vision 2020 urayibuka ntabwo yayikoze ibyari imihigo amazi tuyafite 80% ku ijana twarashakaga ijana umuriro nawo nuko rero n'abandi batekereza ko niba yarubatse urusengero agafata urusaku agashyiraho ubwiherero ubuzima bagasanga wenda habura ikigega niba muha iminsi ariko mu by'ukuri kananga urugero rw'urusengero gihe nabonye n'abaje ngo babareze iki urusengero ruri hejuru iriya za Nyacyonga babareze ko badafite amapave ya parikingi kuri urwo rusengero umuntu ufite imodoka ni umuntu umwe umuhanda ujyayo ntabwo dushobora kujyayo twambaye uko twambaye uko tugezeho ntiwamenye uko dusa kubera itaka n'ivumbi noneho ukabaza ngo amapave atari imbere y'urusengero birateza akaga mu buryo utababwira uti tuguhaye ukwezi mushyiraho amapave rega kuyobora ntabwo ari uguhirika ni ukukomeza ukamubwira uti tambuka genda umubyeyi nigisha abana kugenda tera intambwe imwe rwacyo ukabona arakomeye ukarekura muri make umuntu arwaye nk'umunota umwe cyangwa iminota ibiri
niki wumva amadini atakoze akagombye kugikora niki leta itakoze akabaye gikora icyambere amadini atakoze ntabwo yubahirije amasezerano agirana na leta kuko amadini yajya gutangira cyangwa amatorero hari amasezerano bagirana y'ibikorwa bazateza imbere aho bagiye gukorera hari ibyo bagomba kuba bahirije ku nzu bagiye gukoreramo ibyo amwe mu madini hano dufite amatorero pasteur yaguze Landrof aza kuri televiziyo avuga ukuntu yateye imbere imana yamufashije amaze gutera imbere yaguze Landrof bwa mbere na 18 bavuze ngo abantu bimukaho bari we yaragiye kuko yarakodeshaga igihanga ari ntafite naho aba ubaza rimwe mu mwaka agakoresha igiterane igahanga nk'andi habereye campaign abantu bakamuha amafaranga gasubiri yaba kugira ngo abeho mu byukuri uwo muntu yananiwe kugirana amasezerano na leta atangira itorero ngo ayubahirize leta ikitakoze niki yagiranye amasezerano n'umuntu ariko ntiyagenzura ko yayubahirije iyi maze kwicara rero ntikurikira nibyo yagombaga gukurikirana izira rimwe leta ndakwibutsa ko ifite imbaraga icyaba cyose ntacyarusha leta imbaraga nge niko mbize izira rimwe igatwara wa muntu wananiranye bigatuma nange warwazaga rwazaga ngerageza ngo nubahirize ngendera mu gikundi cy'abananiranye icyo nicyo kibazo cyonyine ntabwo nemera ko niba hari ikosa rikwiye kubera umunsi umwe ngo rigenzurirwe umunsi umwe inzego zose zirivugaho kugeza no kuri perezida wa Repubulika hakwiye kuba haratangiye gitifu w'akagari atakamba atanga raporo ku karere karere nako kabaza ministri ati bitubikore dute bakomeza ku buryo inzego zose zibifite ariko byaje nk'iki nk'icyorezo twese turikanga nibidafite icyo bitwaye twabigize ikibazo minister